Yesu Kristo Shuti magara Iwe wenyine waguye mu mwijima Imana yavuze kubuzima bwawe hagarara kusozi ayiwa usoma we Shuti magara Iwe wenyine waguye mu mwijima Uyu Yesu ni shuti magara we Iwe wenyine waguye mu mwijima Uyu Yesu ni shuti magara we Iwe wenyine Hallelujah, hallelujah. Niko. Uyu Yesu nishuti yaje magara we. Iwe nyine waguye mu mwijima. Uyu Yesu nishuti da. Iwe nyine waguye mu mwijima. Uyu Yesu Nishuti yaje bidasazwe Iwe Ay baba size Yagiriye Yewe mana Kazi hanya Hallelujah Baba size Yagiriye Yewe mana Mira vamos Rasihanga Ibaba size Yagiriye Yeumana umuntu Rasihanga we Ibaba size Yagiriye Yeumana umuntu Turasubiramo Rasihanga Ibaba size Imirimo Rukorera Yesu we Yesu Zahora mwirata Sigifite Guhagarika Yesu we Amereye maso
umwana wese akubereye maso kanje kuyu wahagurutse undi wese uzumva ndiwicaye uhaguruke tuvuge ngo Mana ndagushimiye kumbereye maso tubishimishe umubiri wacu tubishoremo imbaraga ariko tuvuge ngo tugese tugire gute atubereye maso suzamo rizimwe baba nazihamya ibabaziza yagiriye wihuta baba nazihamya ibabaziza Semeni haleluya. Bwana sifiwe sana. Ahimidiwe. Haleluya. Ukichoka unangoja Bwana Yesu kurudi kwake. Na hakika nitaimba haleluya. Ndio. Nikikesha ninangoja Bwana Yesu kurudi kwake. Maana kwa hakika nitaimba haleluya, haleluya. Tembea naye Mwokozi, tembea na Yesu, tembea naye Mwokozi, tembea naye kanisani, tembea naye Mwokozi, tembea aiwe jiani, tembea
ukabona ico kintu kiragucitse uzashogora akarenge kuko uzabangamira abantu. Kirumvikanye seba? Nubona gusenga birakunaniye bro, uzakuremwa akaguru. Uzakurema akaguru ugakure hano ukamanura ukajane hepfo mu gishanga uje kubagara. Ibi bintu biza bikorogana n'ibindi mu bundi buryo. Nikikesha ninangoja Bwana Yesu. Haleluya! Sarire ducurangira umukunga je niko mbonye. Siko iminota yacu yarangiye. Sawa, reka twakira umuyobozi twaririmbe utwongeye ingahe mubyeyi. Asante, reka dusirimbe kuko niko bimeze. Siko yego turanga papa, ariko ndanezerewe ndahwereye. Imana ibaho umugisha mere, mwateguye neza. Nibi bikwiriye abakristo. Aiwa mana we, mana we, mana we, mana we. Mami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje. Isi iraruhije, ishaka kunaniza we. Umpa ubushobozi kugira ngo neshe. Umpe n'amahoro. Umpe mana we. Umpa ubushobozi kugira ngo neshe. Umpe n'amahoro. Umpe mana we. Umpa ubushobozi. Mami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje. Isi iraruhije, ishaka kunaniza. Umpa ubushobozi kugira ngo neshewe. Umpe n'amahoro. Umpe we, umpa ubushobozi kugira ngo neshe. Nico gituma ndirimba ishimwe mvuga ati shimwa mana we. Nico gituma ndirimba ishimwe.
nyiribihe turagushimye turaguhimbaje Kristo wera w'Imana. Ijoro ngiri data abera bawe baraganditse ngo bumve ijwi ryawe Mana. Duteraniye ahangaha nyirimbaraga n'ubutware n'ubushobozi ngo imitima yacu isure uyisure Kristo wera w'Imana. Icyamuka tuganiriza icyamuka vugana n'ubugingo bwacu Mana. Icyamuka manuka ukabana natwe. Ngwino turagutumiye mugoroba nk'uyu nguyu Mwami. Turagutumiye muri iki gicuku nguze data. Turagutumiye guze uze umanuke Mwami. Manuke n'imbaraga zikiza. Umanuka n'imbaraga z'ubugingo. Umanuka n'imbaraga z'ubugingo data. Ongera ubududubize mu mitima Mwami. Imitima yabaye akahebwe. Imitima yageze kure. Turagukumbuye Kristo we. Dukumbuye kumva ijwi ryawe. Dukumbuye kumva ijwi ryawe Mwami. Yarindi ryahamagaye Lazaro amaze iminsi 4 akitaba akava mu gituro. Yarindi data iwe wivugiye uravuga ngo utegetse Uwiteka nyiringabo byose birakunda. Uyu munsi utegekesha imbaraga z'ubutware bw'ijuru Mwami Imana. Mwami Imana muri ibyo yaravuze ngo nuntunganyiriza ubwenge nzanezerwa nzaguhimbaza. Ariko ngo umutima wera umutima ukiranuka uwo nguwo turawukeneye mu gihe ngiki. Umutima ugufitiye ubuturo data. Umutima ugufitiye ikibanza. Were ku mukuru ukageza ku muto barahangaha. Twongere tukubonera umwanya mu buzima bwacu. Uhindure data. Ubwire ibyaha birimbuke. Ubwire ikibi kirimbuke mu buzima bwacu data. Reka wongere uganire n'ubuzima bwacu. Reka isoko Mwami yongere idudubize. Aliya tande la garde zania for de bar. Zenea sonde la tania da drorevor de gar. Abaje baremerewe baruhuke. Ubwo bageze imbere y'amaso yawe. Niwe wihereje amahanga. Urambura amaboko. Uraduhamagara ngo abarushe n'abaremerewe nibaza huri urabaruhura. Nyemerera abakobwa n'abahungu, abamama n'abapapa basubireyo baruhutse kuko bageze imbere y'akaruhura. Asante kujya twumva kandi utatwumvira ubusa. Icyubahiro n'igitahi wawe, imigisha n'ubuzima tugarukire none n'iteka ryose Kristo wera w'Imana. Amen. Amen. Tuzamurire data ibiganza. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuzamurire data ibiganza ye. Hallelujah. Tuguhaye icyubahiro Kristo we. Tuguhaye icyubahiro nyaguhora ku ngoma. Uri Imana yacu turi kubivuga. Uri Imana yacu tutabivuze. Urera urakiranuka atari uko abantu Mwami babihamije ahubwo ngo uko wahoze kera n'uyu munsi ni kuri. De la sande la carde trorezo de la fordarmania. Mugakora imirimo n'ibitangaza muri riteraniro. Riri bijoro isanzwe ntigitwa ijoro ryo kuwa gatanu gusa twaraye Betami, ahubwo data urwego rumanuke. Abamarayika base bamanukana ibisubizo by'ibyo twagusengeye kera. Abandi bazamukane data. De la zela tondra regare de var. Reka ijuru ridukingukire. Twumva amahoro yawe yayandi atameze nk'ay'isi.
yayandi ababyeyi bataduha, yayandi mwami de los eclarevar de zaleta. Asante mwami kujyo twumva. Mana kuko yose mwami n'umuriro ni ushaka bwira ibyaha birimbukwe, bwira ibyaha birimbukwe. Mana kuko yose mwami umuriro ni ushaka bwira ibyaha birimbukwe. Aiwe bwira ibyaha birimbukwe. Umenyera kuri by'umutima wanjye ushaka, umenyera kuri by'umutima wanjye ushaka, umenyera kuri by'umutima wanjye ushaka, umenyera kuri by'umutima wanjye ushaka. Akanwa kabuza amagambo, umvi by'umutima uvuga, niyo nabasha gusenga uranyumva. Akanwa kabuza amagambo, umvi by'umutima uvuga, niyo nabasha gusenga uranyumva. Akanwa kabuza amagambo, umvi by'umutima uvuga, niyo nabasha gusenga wahora uzibinkwiriye, uzibinkwiriye. Umenyera kuri by'umutima wanjye ushaka, aiwe uzibinkwiriye. Umenyera kuri by'umutima wanjye ushaka, zahora guhaza amaso, zahora nguteza, zahora nguteza ubwuzu. aiwe isezerano wampaye rizasohora. Zahora guhaza amaso, zahora nguteza, zahora nguteza ubwuzu. isezerano wampaye rizasohora. icyo namenye kigezi, nuko wowe ubwawe unkunda, uzakora uzakora icyo wavuze, uzakora uzakora icyo wavuze kuri jyewe. haleluya. Hallelujah. Mumeze neza cyane. Hallelujah. Zanyo ubutumwa buva ku Mana, n'ubwawe ubabaye wowe unaniwe, uhumure witse umutima mu nda, uzabaho
ubuzima bwawe hagarara ku ayiwe ipfa kuba ariyo ihora niyo izerwa ishobora kwivuguruza n'ukuri sobishita. Haleluya. Ipfa kuba. Haleluya. Haleluya. Ishmael, turashimira Kristo yataye akazi ngo acurange nyine ariko turiya tuzogukwera. Tuzamurire data biganza. Haleluya. Haleluya. Baza mugenzi wawe ngo kutazija mu kabari uzabwishimira he hano. Ye. Jenza ndeba abantu aha ko ariho kwaso. Iki kiza gituma. Haleluya. Amen. Amen. Shimwe Mana kukidutije amateraniro ngo. Mwobyumva se? Ishmael. Ariko isenti niba ari uko ari umukara abacu yabagoye. Timuhaye mwumva ko imeze neza. Shyiramo agakiki twumve ko kavuga neza. Tugeze iwacu mw'ijuru tuzicakana n'Imana abamarayika batugosewe mbega ibyishimo tuzagira Aho tugeze iwacu mw'ijuru tuzicarana n'Imana abamarayika batugose mbega ibyishimo tuzagira tugeze iwacu mw'ijuru tuzicarana n'Imana abamarayika batugose zasanga y'intwari zananze twibanira akaramata uzabara umunsi uzabara umunsi vugiriza Imana imutuye zasanga y'intwari zananze twibanira akaramata tugeze iwacu mw'ijuru bashumba mwe tuzicarana n'Imana abamarayika batugose zasanga y'intwari zananze twibanira akaramata uzabara umunsi we abera tuzaguruka umunsi umwe tujya mw'ijuru abera tuzaguruka umunsi umwe tujya mw'ijuru
tuzazamurira uyu mwana w'Imana tuzazamura uyu mwana w'Imana tuzazamura uyu mwana w'Imana muri iyi si huzuye urugo n'amahane icyo ngeneye cyose simera ko ariko ku musi ngo niringiye niringiye kuzabona muri adeperi bararirimbye ngo aya majoro turarasa y'ubusa ariko wamana tuzamurira date murakoze cyane murakoze